singira mama nagira Yesu wenyine byose byatamuruka niwe zuba ryakanyinye ngeri y'i Betelehemu nubwo umutima wanjye wazirikana uwankunze bigatuma ngira agahinda kenshi nkababara nagira Yesu wenyine byose byatamuruka niwe zuba ryakanyinye ngeri y'i Betelehemu zirikanye icyubahiro ntegereje kwinjira navuga Yesu wenyine byose byatamuruka nagira Yesu wenyine byose byatamuruka niwe zuba ryakanyinye ngeri y'i Betelehemu Kristo ube maso ruruhuke na hato akaga kari hafi usenge ababisha b'Imana bajya bakubikira baguciriye ibico usenge kenyera intwaro zawe ku manywa na nijoro dore umwanzi arakaze b'amaso umva batsinze kera iyo ntambara urwana barakubwira bati usenge umva umwami wawe Yesu wagupfiriye niwe wategetse ati wirinde bika iryo jambo ryiza mu mutima wemera kandi unabikore usenga intama mirongo cyenda n'icyenda zari mu kiraro cyazo imwe yazimiye yararagiye yagiye mu bihanamanga dore irazerera mu kidaturwa yase
idaturwa ndebe ko nabasha kuyibonayo. Nta muntu wamenya uko yarushye nuko yambutse imigezi. Ryari ijoro ribi kandi ntawuzi uko yataruye iyo ntama. Yumvise ijwi ryayo mu kidaturwa, ntabwo yagiraga uwayitabara, bose yarishigaje hatigapfa. Mwami nyereka inzira wanyuzemo, mbonemo amaraso yawe yavuye ku bwacu twarazimiye, maze utugarura mu bushyo. Nyereka za nkovu zo mu biganza wakomerekejwe muri iryo joro, n'igihe bakwambikaga yambara, maze utugarura imisozi hose no mu bikombe no ku bitare ku manga. Hari ijwi rirenga ngo nimwishime, intama yanjye yabonetse. Abamarayika bavuga bati nimwishime, umwami abonye intama ye, nimwishime umwami. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Tugize amahirwe menshi yo kongera kuboneka imbere y'Imana, tunezerewe kandi dufite ibyishimo ko hari byinshi ijambo ry'Imana rigiye kutwigisha nk'uko bisanzwe bigenda. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Noneho kwakira abantu bamaze kuboneka kuri iyi platform bagera kuri 58. Ntabwo nzi ngo kuri YouTube hariho abangana iki, wenda ntekereza ko nabo hari abamaze kuhaboneka. Nshobora guhita mbibona nonaha kamenya mbese kuri YouTube hari abantu bangana iki. Noneho tugatangira dusenga Imana. Kuri YouTube biragaragara ko hari abantu 15 bamaze kugeraho. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Mureke twicishije bugufi dusenga Imana. Mana yacu dukunda uri mu ijuru, soko y'ibyiza byose, turanezerewe kandi turagushimye. Izina ryawe ryiza rihabwa icyubahiro.
ni wowe dukesha amagara mazima, ni wowe dukesha ibi bihe byiza dufite, ni nawe kandi ukomokaho n'ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Ibyo turabigushimiye cyane, icyubahiro no gushimwa ibi byawe iteka ryose. Wongeye kuduhamagarira mu ishuri ngo tuze twumve amagambo y'ubugingo, kandi koko ni mu gihe ubugingo warabutanze binyuze mu mwana wawe w'ikinege witanze ku bwacu. Natwe rero turaje kugira ngo dusobanukirwe n'urukundo rwe, maze tumusange tubonere ubugingo muri we, kandi ku iherezo tuzabane mu bwami bwawe. Dusabiye umuntu wese umaze kuboneka, dusabiye umwigisha, kandi mwami wacu, ifunguro rivuye ku meza yo mu ijuru, ahera cyane ho mu ijuru, rize ritugaburirwe muri uyu mugoroba. Abari ku isi yose batandukanye, abari mu nzira baza kubera ikibazo cy'imvura hano mu Rwanda, ndetse n'abantu bose aho bari, uko buri wese akwifuza muri aya materaniro, tubonere umugisha mu maso yawe, mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe bavandimwe, ubuntu bw'Imana bubane namwe, kandi nejejwe nuko Imana yongeye kuduha ubu buryo bwo kugira ngo duhurire aha hantu twigane ijambo ry'Imana. Murimo muranyereka ko mukurikiye. Imana ibahe umugisha kandi izina ryayo rihabwe icyubahiro. Tugiye gutangira kwigana muri uyu mwanya nk'uko Imana ibidushoboje, kandi Imana ikaba itugejeje muri uyu mwanya. Uyu munsi ikintu tugiye kwigana, tugiye gufatanyiriza hamwe gusubiza ibibazo abantu babajije mu cyigisho gishize. Ngira ngo murabizi yuko nari nasabye mushiki wacu Isimbi Viviane, murabyibuka yuko nari nasabye muvandimwe wacu Isimbi Viviane kugira ngo adutegurire ibibazo byari bisigaye kugira ngo abitwohereze, ko tukwiriye kuza twubahiriza igihugu. Twatinze gutangira, twarengejeho iminota myinshi, ishobora irenga 10. Ubutaha ni ukuzagikosora icyo kintu, abantu tukazinduka, ariko n'abayobora gahunda tukubahiriza igihe cyo gutangira n'igihe cyo gusoza. Rero ibibazo banyohereje ko byari ibibazo bigera mu 9. Impamvu ntabibasharinze ku magurupe nk'uko nari nabibasezeraniye, ni ibibazo nabonye bikomeza kugaruka muri buri byigisho, bigaragaza ingorane abantu dufite mu mitima yacu, atari ku birebana n'ihame ryo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera gusa, ahubwo bigaragaza n'ingorane ubukristo bwacu bufite. Kandi niba turi kwigira ihame kugira ngo rikemure izo ngorane, twabonye yuko ari byiza ibyo bintu turamutse dusubije ibyo bibazo, atari ukubisubiza ikibazo ku kindi. Ngiye kubibasomera, tugaragaza ingorane bigaragaza muri rusange, turebe ijambo ry'Imana icyo rivuga kuri izo ngorane. Noneho ikindi kintu turi buze kuza kureba nyine nitumara gusubiza ibyo bibazo, ikintu cyantangaje cyane, buriya igihe tuba twaramaze mu nyigisho zipfuye, Bibiliya iraza kubitugaragariza, biba byarubatse ibintu muri twebwe nabyo bipfuye, ku buryo nk'uko Yesu yabivuze igihe yabwirizaga abafarisayo n'abayuda, ababwira ku nyigisho za Yohana, ababwira ingorane yatumye batazakira. Yarababwiye ngo nta muntu wafata imifuka ishaje ngo narangiza ayisukemo vino, ngo ahubwo ikintu aramutse akoze ibyo bintu, ikintu cyabaho ni uko ya mifuka yaturika, ya vino nshyashya igaturitsa ya mifuka ishaje. Ngo ahubwo umuntu ashaka imifuka mishyashya akayisukamo vino nshyashya. Ngo ni nk'uko nta n'uwafata imifuka mishyashya ngo ayisukamo vino ishaje. Twebwe twagiye tugira ingorane z'uko dushaka gufata imifuka mishya, nuko dushaka gufata vino nshya tukayisuka mu mifuka ishaje. Ibiri kutubaho ni ibyo Yesu yavuze. Byarantangaje cyane
uburyo igihe Imana yatumaga Yeremiya yamubwiye yuko ikintu ijambo amuhaye rigomba kubanza gukora ari ugusenya no kurimbura, kubika no gusenya ibintu nyine bisanzweho, noneho Yeremiya ngo akabona gukora ikintu cyo gutera imbuto no kubaka. Ibyo bintu Imana yongeye kubikorera Pawulo igihe yamuhamagaraga. Nabisomye mu gitabo cy'uburezi, wenda abantu twakonje icyigisho ko naragikoze, wenda bagikurikiye barabyibuka. Igihe Imana yabonekeraga Sawuli ari kujya Emawusi, Sawuli akemera kwiyegurira, ntabwo Imana yahise imuhindura umubwiriza, ntabwo Imana yahise imuha misiyo yo kujya kubwiriza. Baravuze ngo Imana yaragiye imuha umwiherero w'imyaka 3. Ikintu Imana iri gukora ari ukumwoza mu bwenge bwe imihango n'ibigenzo bya gifarisayo. Imana ibona kongera kumutekerera ibintu bishyashya, hanyuma ibona kumuto. Bavandimwe, ngiye kubereka ibibazo abantu wenda babajije, nta mazina yabo nigeze nandika babibajije, ariko birasa n'ibyagiye bikomeza kubazwa. Nanjye kubaza ikibazo navuga ariko se abantu ko bahora babaza ibibazo n'ubundi ibyigisho twize byashubije, nuko baba bakererewe, nuko twiga barangaye. Umuvandimwe umwe yaje kubishyira muri komantere, ndetse rwose nayisomye, ambwira ikintu, arambwira ati rega ni ukuri tuba duhari kandi tuba twanazinze, ibi byinshi biba byatangiye duhari, ariko bigaragaza neza yuko ingorane isanzwe mu mitima y'abantu. Si ikibazo cy'uko ibyisho bitigishije, kandi si ikibazo cy'uko utashubije. Niyo ubundi ngiye kwigana guhanya bwa byiringiro, naratangaye, numvaga hari ibibazo batari bwongere kubaza, ariko byanyeretse yuko hari ingorane zisanzwe mu mitima y'abantu batarazifatira imyanzuro ngo bo ubwabo bagire uruhare mu kuba izo ngorane zigomba gukemura, kuko tugiye kubireba. Bazakomeza bivuruguta ahantu hamwe batazigera bava. Umuntu umwe yigeze kumbwira ikintu, kandi PowerPoint ndayibaha mu kanya, menyere bari gusaba password ngo ya Zoom, wenda Bernard cyangwa Isimbi na Innocent barayibahereza muri commentaire. Ariko ikintu kimwe ngira ngo mbabwire, umuntu wegeze kumpa igitekerezo, kandi abantu baturiye amazi barabizi. Muvandimwe arambwira ati buriya iyo umuntu utazi koga arohamye mu mazi, ukabona ari gutera imigeri, azambaguza amaboko, nawe ukabizanamo impuhwe n'amarangamutima, utereka nsimbuke mu roho, atahubwo ikintu akora mwese ashobora kwiyambiraho, mwese mukaruhama. Aturabanza ukamureka kamwa, yamara gutuza atagitera imigeri, ukabona ko wamukiza. Kandi niba mwibuka, icyo gitekerezo mbahaye nicyo cyabaye kuri Byiringiro. Byiringiro yararwanye, ashaka gutunganya ingeso ze, ibintu arabigeza bishyiramo imbaraga, bimaze kumunanira, abonye n'ibyo yakoze byose nta kintu bikimumariye, atuje, nta kindi kintu gifite cyo kuba we ubwe yakwikorera ngo agire icyo yimarira, ahawe igisubizo cya Bibiliya agiye yakemera. Reka twige, turebe ibyo bibazo abantu bagiye babaza, noneho turebe icyo ijambo ry'Imana ribitubwiraho by'izo ngorane abantu dufite. Reka turebe hamwe ibibazo byabajijwe n'abantu, hanyuma tugenda tureba nandikaho n'amasomo n'ibihamya bigenda bibisubiza ibyo bibazo. Si uko wenda turaza kureba hasi mu ngorane buri yose, nabaye nanditse ebyiri, nubwo ari gatatu dushobora kuzaganira, ariko twigisho kizakurikiraho. Rero ikibazo cya mbere, kimwe mu buryo ibibazo 9 byabajijwe, muvandimwe arabaza ati none kubera iki uwizeye icyo Kristo yakoreye ubugingo bwe akaruhuka rwose, akabona amahoro yo mu mutima, kuki nyuma akora ibyaha? Ese mu kwihana kwe haba harimo ikibazo? Iki kibazo kiragaragaza ingorane zikomeye, wenda nubwo harimo ibintu bimeze nko kubeshya cyangwa se kwibeshya, reka aba ariko mbyita ne kuvuga kubeshya, kuko wenda nta wundi mugambi wo kubeshya yari afite. Ariko nk'ubu yavuze ngo none kubera iki umuntu yizeye icyo Kristo yamukoreye ubugingo bwe, icyo Kristo yakoreye ubugingo bwe akaruhuka rwose,
nk'iyi ntambwe ubundi yabwiwe n'iki ko yayiteye ko yaruhutse rwose ko yabyizeye kwenda uko abantu biteranya gukanguka kw'amarangamutima yabo no kwizera ati kubera iki nyuma yongera agakora icyaha ati mu kwihana ko harabayemo ikibazo nubwo hari ingero zo muri bibiliya zigenda zigaragaza abantu bagiye batera intambwe nka ba Dawidi na ba Salomo nyuma bagakora ibyaha ntabwo bari kuri iki ntabwo babarirwa mu mugabane w'iki kibazo uyu muntu yabajije dufate nko ku rugero rwa Dawidi twabonye igihe yakoreraga Satani nyamara nyuma yari ameze nk'uko umutima w'Imana ushaka cyangwa Salomo biriya ntabwo ari ikibazo cyo kwihana ntabwo bari barihanye neza ahubwo biriya ugita gusubira inyuma ni ugusubira inyuma ariko byibura niyo umuntu asubira inyuma bikagira inzira nka Salomo cyangwa Dawidi agira n'umwanya wo kongera kwisuzuma nko kuri Salomo nimwiga mu gitabo cyitwa abahanuzi n'abami mu gice cya gatanu cyo kwihana kwa Salomo baravuze ngo yarongeye asuzuma intambwe yari yarateye zimuganisha ku kwera n'ubutungane nizo rero ateye asubira inyuma arongera atera za ntambwe yateye ajya ku butungane bw'Imana mu kwihana ariko urumva uwo ni umuntu wari uzi inzira wigeze kwihana neza murabyibuka mu gitekerezo cy'umwana w'ikiraro Yesu yatanze uriya mwana yavuye kwa se yari ahari yari ahazi yari umwana wa se yarabyawe ubwa kabiri muresha ubwo kugira ngo mubyumve aza kwivumbura ava mu rugo rwa se arangije ajya kubikira ajya kuzerera hirya uriya mwana igihe ashaka kugaruka mu rugo rwa se nta muntu yabajije inzira yari asanzwe ayizi rero mureke twe kuvangavanga ibintu uyu muntu ubabwiye ngo umuntu mu gihe ngo yigeze kwizera Kristo neza ngo akizera icyo akorera ubugingo bwe ukagira amahoro mu mutima reka ngo abirye iki ibi bintu uretse kuba wenda warakangutse mu marangamutima ukabyibwira nta byabaye kubera ko niba utarasubiye inyuma nka Salomo wowe ukavuga ngo byakubayeho aho gusuzume neza ibyo wita ko byakubayeho abantu bamenye rero Kamana byakangura amarangamutima yabo amarangamutima yakanguka mu gihe bacyumva uwo muriro ukibarimo bakabona ibintu bari kubikora bikemera wa muriro waza gushira bitewe no kugeragezwa bitewe no gusekera n'urugamba n'ingorane batari ko bya bintu byagiye he bataho ngaho n'isi naba naribeshye byagenze bite rero abantu basuzuma ibintu byabo neza kugeze kwiga n'abantu ikintu cyitwa gusuzuma urufatiro umuntu yubatse cyangwa gusuzuma itangiro ry'urugendo rwe akoresheje ibyanditswe byera abantu bajya musoma amagambo yanejeje cyane Enote yanditse ariko n'undi mugabo yigeze kuba perezida Jeanette Kagame yitwa Charles Watson mu mwaka w'1930 kugeza mu 1936 yaravuga ubundi buri muntu wese mu rugendo ajya agira ahubwo agahagarara akabanza agasuzuma imiterere y'intambwe agenda n'ibica impamvu yatumye atangira urugendo ariyo gihagazemo mu gitabo cyitwa Gospel Workers ni ministère evangelique ariko amagambo yasinye mu gitabo cya Gospel Workers ko ngengifite mu cyongereza Enote yongeye gukiramo ikintu cyitwa self examination kwisuzuma uyu muntu reka murangire ngo agende yisuzuma arebe niba ibyo bintu avuga ngo byamubayeho akizera ngo Kristo nicyo Kristo akorera ubugingo bwe akaruhuka neza afate bibiri ageranye ibyo bintu avuga byamubayeho n'ibyo bibiri apana ibyo ababwiriza bamubwiye cyangwa ibyo muri amatsinda bamubwiye kuko hari amatsinda menshi yubakira abantu umurongo abantu bakawugendamo amarangamutima yakangutse ibintu bakajya kubona bakabona bari gutera za ntambwe bari kubona ibintu kandi uko barabibona ariko kubera ko byubakiye ku marangamutima n'amagambo y'abantu uraza kubasomera ntibimare iminsi usuzuma ibyo bintu uvuga ngo byakubaye ikibazo cya kabiri ko nagenda kubiyanda pesi ko babimpaye ariko icya kabiri cy'impamvu ntagishyizeho ni inyunganizi ntabwo byari ikibazo umuntu ashimye icyisho cye cyigishijwe nuko cyamufashije ntabwo rero cyari ikibazo yari inyunganizi nyine impamvu ntacyanditseho undi muvandimwe we yavuze ngo sinumvise uburyo byiringiro abonye amahoro n'uburyo umutima w'umucira urubanza washize wenda byo turaza kubigarukaho gato cyane kuko iyi pica y'uko byiringiro yababariwe cyangwa se yatsindishirijwe ndaza kongera gusoma iriya sene ya nyuma gusa twasorejeho ubwo rero nawe araza gusubizwa ikibazo cya kane babajije muvandimwe aradusuhuje ati mwiriwe ati ndashaka ko mumfasha muri njye mba numva nifuza kwegera umukiza ndetse mba mbishaka ndetse nkurikije ibyigisho maze iminsi twiga wenda nicyo nshaka kwandika nasanze ari umurimo wa mwuka wakoranaga n'umutima wanjye ariko ntabwo nigeze ntera intambwe ngo nkomeze gukorana na mwuka wemezaga umutima wanjye ngo ahubwo ndumva nanjye naragerageje gukora byinshi byo kuboneza ingeso zanjye
none mumfashe ni gute nabarwaho gukiranuka kwa Yesu. Rero iki kintu tuzakiga ariko turaza kubisubiramo gato. Ese ni gute nakongera kubona andi mahirwe yo kugira umurimo wa mwuka muri njye? Ndumva nsinzwe rwose, ariko ubundi no niba wumva utsinzwe ubwo nyine n'umurimo w'umwuka we. Ariko kuko hari ibyo waje mu byo kubivugaho gukiranuka kwa Kristo byo tuzigaho ndeka tubireke tuzabyige. Ariko n'ubundi muri ibi bintu yabajije nabyo twaje gukubira hamwe ingorane ziba zigaragaza ibibazo nk'ibikose wenyine ukibaza, hanyuma tuze kubisuzuma neza, abantu twisuzume dukoresheje ibyanditswe byera. Ikindi kibazo cya gatanu, ngo mbese umunyabyaha amaze kwemezwa ibyaha bye maze akagambirira muri we ko atazongera kugendera mu bibi ukundi, ese yamenye ate ko uko kugambirira kutamuvuyemo ubwe ahubwo ko kuvuye kuri Kristo ushaka kumuyobora? Mbese ugukiranuka kwa Kristo kwambika umunyabyaha gute? Yabimenya ate ko yakwambitswe? Murabizi neza, arabonye yataye umutego imwe dufite. Murabibona ko gukiranuka tubarwaho no gukiranuka duhabwa ni ingingo tuziga ku ngingo 6 n'iya 7. Rero ko ari ishuri nyine turi kwiga, reka tuzabigire umwanya wabyo. Ariko n'ubundi imiterere y'ibi bibazo kuko yabigarukirana, niyo bitangiye igisubizo bigakomeza bikagarukirana, n'ingorane zabyo zibitera n'ubundi nizo tugiye kurebaho mu kanya nk'uko nabibabwiye. Icya 6, uretse ko handitse ntibuka ngo gusubira ku byaha ni nk'imbwa isubira ku birutsi, ngo niyumvishaga ko uba uciriweho iteka gusubira mu byaha wakoze. None si ibyo byaba ibyo byaha nibidasubirwa mumenya nyine yavuga nyine bya bindi ukora ibyaha kwihana ukongera ugasubira ku byaha, ibintu nk'ibyo ngibyo ndabona ko nubwo yagiye abyandika nawe ariko niho yerekezaga. N'ubundi iyi ngorane yo ishingiye kuri bya bindi nyine wundi wa mbere avuga ati ibintu umuntu akavuga ngo byaremeye nyuma mbasubiye mu byaha. Turaza kubisubiza hamwe n'ubundi muri za ngorane nababwiye abantu tuba dufite. Uyu nguyu niwe wundi wari basomye ikibazo cye ariko bikagaragara ko atari yacyanditse neza, yise avuga ngo sori umuntu ashaka kwandika ati hari abantu usanga abantu bagiye mu materaniro atutangiye ati bakaza bamuciraho iteka. Uyu munsi ufite ibindi bibazo. Buriya rero iyo ukoze ikintu ukemera umutima wawe, nicyo kintu njya mbwira abantu. Wowe n'umuntu akamubwiriza akaba yigishije n'urugero, akaba yigishije abantu wenda bifitiye ingorane runaka gukora icyaha runaka, nk'umuvandimwe we yigeze kwigisha icyigisho atanga umuburo ku bayobozi b'itorero, ariko wenda ukumva wenda nk'umuyobozi runaka byamurakara akanamuhamagara. Ikintu kimwe kiba kigaragara, niba yatanze umuburo ku bayobozi mu rugero ntanze bakora ibyaha runaka, niba wowe utabikora ufite ikihe kibazo wakwiturira? Niba abantu bavuye mu materaniro wenda ukaba uzi ko wowe wasigaye wenda wibereye mu rugo nta kibazo ufite, wari uri no gusenga, wakwiturije ko nyine ingorane bavuze wowe utazifite. Ikibazo cya 8, ikibazo umuntu wemera ibyaha bye kandi bikamubabaza ngo ariko ntabone umwanya wo gusoma mu byanditswe, niyo yasoma ntagire icyo afata yazabasha gutsindishirizwa. Ariko nta twe kutubaho gutsindishirizwa, umuntu atsindishirizwa n'Imana kubera ko yize ibyanditswe. Nta hantu twabivuze. Wenda aze kubaza ikibazo cye neza, nubwo nawe cyo kikubiye muri za ngorane nyine twabonye. Ikibazo mfite ngo uretse ko twabonye ko igihe tumenyeshejwe ibyaha byacu tukabyemera ko urugendo rw'agakiza ruba rutangiye, none iyo umuntu ahora yibonaho ubwo bunyacyaha bya bibazo nyine nka cya kindi cya mbere n'ubundi nibushire, ese ntibyatera umuntu kumva yihebye akiciraho iteka ko atazakira kuko ahora yisanga ari mu mafuti gusa. Impamvu rero mbabwira ko ibibazo nk'iri ngiri mbabwiza ukuri byantangaje n'inyigisho tuba twize. Izi ngorane binyuze mu mahanga y'ibyiringiro, dore ko igitabo cy'umugenzi gihera kinandikaho n'amasomo muri Bibiliya, ijambo ry'Imana ryatweretse izi ntambara nk'izi ngizi abantu byiringira zirwana. Kandi nubwo binyura mu buhamya bwa byiringiro, ni ingorane tuba twarahuriyeho twese. Baratugaragariza ko byiringiro byaje kumugendekera, ibi wowe uvuga ngo bigahora bigarukirana ngo
ugahora yisanga uri mu mafuti, ibi bintu by'ibintu ntabwo bavuze ko byamubaye. Kandi bari baturangira icyo isomo rya Bibiliya rigenda rigaragaza nk'umuti byiringiro yahawe kugira ngo uzafate ikora mu masezerano y'ibyo byanditswe bye. Ariko turaza kubireba mu kanya. Reka turebe, sinzi niba atari ikibazo nibagiwe kimwe, ariko ndaza gucekinga ndebe ko byari 9. Reka turebe ingorane rero dufite zinadutera kwibaza ibibazo nka biriya kuko tubihuriyeho, ko bihora bigarukirana ibyanditswe bikigwa. Nababwiye ingorane nyine banavuze muri Yeremiya, nayo tukayandikaho, turaza no kubireba. Hari ibintu abantu baba, niba navuga ngo bigishijwe, niba navuga ngo barubatseho bifitemo murimo, noneho bakaba batifuza no kubirekura, ahubwo bakumva yuko n'ibindi byigishijwe bagomba kongera kubyongera kuri bya bindi barasanzwe bafite. Bakaba muri ya ngorane Yesu yavuze, imifuka ishaje kuyishyiramo vino cyane, bikaba ari ikibazo. Reka turebe ingorane ya mbere. Ingorane ya mbere ni ukutizera ijambo ry'Imana, ahubwo tugashaka ikintu gikangura kandi kikanyura amarangamutima yacu, nuko twumva ibintu byakabaye bigenda. Wenda kugira ngo buri kintu cyose tugisubize umwanya wacyo, reka tugende intambwe ku ntambwe. Ingorane ya mbere ni ukutizera ijambo ry'Imana. Tugiye kubireba ukurikije amasezerano mu ijambo ry'Imana aba yaravuze, ahubwo tugashaka ikintu gikangura kandi kikanyura amarangamutima yacu, nuko twumva ibintu byakabaye bigenda. Kuko buriya iyo umuntu abaje ibibazo nka biriya ngorane ngo uko ibyo bintu gusanga umuntu ngo aratsindishirijwe, ngo rimwe bakagira ngo amahoro yo mu mutima, ngo ariko nyuma akazongera akibona mu byaha, nuko ya marangamutima barakangura kumva hari ukuntu ibintu byakabaye bigenda, nkaho yafara ijambo ry'Imana bivuga. Reka dusome muri Bibiliya, urwandiko rwa mbere rwanditswe n'igice cya mbere umurongo wa 9, turebe n'isomo riba rihari. Iki ijambo ry'Imana riba ryarasezeranye, umuntu akibaza impamvu nta masezerano tutayagundira, ariko Imana iratanga umuti. Nicyo cyiza cyo kwiga, ntabwo turi kubyigira ngo abantu bihebe, nuko Imana igiye kuduha umuti, igiye kuduha igisubizo. Handitswe ngo urwandiko rwa mbere rwanditswe n'igice cya mbere ku murongo wa 9, twatura ibyaha byacu no kubibabarirwa. Umurongo wa 9 kamere kwa 8, nituvuga yuko nta cyaha dufite tuba twishutse ukuri kwa kutari muri twe. Iyo ni intambwe ya mbere iri mu zo twize. Umurongo wa 9, ariko nitwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi ikiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Imana itanze umurongo. Ariko nitwatura ibyaha byacu, niba wiyiziho ibyaha wakoze, amagambo yanditse mu twatura volume ya mbere icyo cya 54, akavuga ngo niba hari ibyaha wiyiziho, wijya gutinda wibaza ibyo bibazo, cyangwa ngo ujya kumoninga mu Kinyarwanda babyita ngo iki, nko kumera nk'umuntu uri mu kiriyo ubabajwe n'ibyo bintu, ahubwo Imana yatanze isezerano wabyimenyeho, tukaba ku mavi yawe ubyatura Imana bishingiye mu gitambo cya Kristo, wizeye imbabazi z'Imana, kuko niryo sezerano Imana yatanze. Ariko nitwatura ibyaha byacu, ijambo reka dusome Yesaya 53, ariko ndasoma umurongo wa mbere ko cyeje tuzakigana mu buryo bw'umwihariko ngo twakirebye twakibahaye mu mukoro. Yesaya 53, reka dusome umurongo wa mbere, mwumve ikintu Yesaya yibajije. Handitswe ngo ninde wizeye ibyo twumvise kandi uko kuwiteka kwahishuriwe. Mu buzima bwe Yesaya yibajije ibi bintu. Abayuda bari bafite ubuhanuzi bwa Mesiya binyuze mu buturo bwera n'ibitambo byatambwaga. Ubwo buhanuzi bwagaragazaga nk'uko tuzakomeza kubisoma hepfo, icyo Imana yadukoreye muri Kristo Yesu. Cyangwa reka musome neza ku murongo wa 6, handitswe ngo Yesaya akomeje kuvuga ngo kuko yakuriye imbere nk'igejeji, nk'igishyitsi cy'umuriro mu butaka bwumye, ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Yarasuzugurwaga akangwa n'abantu, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, natwe tumwubahe. Ni ukuri nimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro. Nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Twese twabye nk'intama zizimiye, twese twabaye intatane, Uwiteka mushyiraho gukiranirwa kwacu twese.
niba ijambo ry'Uwiteka ritugaragarije ko icyaha gishinga dufite mu mitima yacu ariho mabwira ngo niba wimenyeho ibyo byaha, kuki ijambo ry'Uwiteka mugani wa Yesaya ritugaragariza ko twahawe incungu, ko ari uwashyizweho ibyaha byacu kandi n'igihano twari dukwiriye guhanwa akaba yaragihanwe? Kuki umuntu akomeza kubaza ibibazo nk'ibi ngibi ngo kuki numva? Niba wimenyeho ibyaha wabikoze, jya imbere y'Imana byatu kandi wizere imbabazi z'Imana. Ubutumwa bwatorejwe buriya umwuka w'ubuhanuzi n'ibi byo bikandakanje wenda binorohera n'abantu kubyumva. Reka mbisome ubutumwa bwatorejwe volume ya mbere byanditseho kugira ngo naza kongera kubisharinga bitanditseho. Ni volume ya mbere kuri paje magana atatu mirongo irindwi n'ebyiri kugeza paje magana atatu mirongo irindwi n'eshatu na paje magana atatu mirongo icyenda n'icyenda na paje magana ane n'enye niyo tugiye gusoma. Paje magana atatu na mirongo irindwi n'ebyiri handitswe ngo, nahera hasi ndi gukoresha ingeri ya yasohotse muri 2016 ariko n'icyiciro cya 48 cyitwa urugero rw'Imana. Bafite ibindi bitabo tudahuje paje, abafite bya bindi by'umuhondo kuko giye mfite kino cyasohotse mu mwaka wa 2016, ngiye mfite paje magana atatu mirongo irindwi n'ebyiri ariko ni mu cyiciro cya 48 cyitwa urugero rw'Imana. Ngiye gutangira kwisura ifite umutwe uvuga ngo ngwino nk'umunyabyaha wihane. Handitswe ngo, mbese dukwiriye gutegereza kugeza igihe twumva ko twejejwe? Kuko buriya iyo niyo ngorane abantu baba bafite, baba bumva nyine hari igihe umuntu azagera mu marangamutima ye nuko atekereza ibintu akibona nk'uko ashaka kwibona. Wikumva ufite umutwaro wo kwibona nk'uko ushaka kwibona, wumva ufite umutwaro wo gutekereza uko Imana ikubona. Nsoma imigani ya Kristo mu cyiciro cya 9 baranditse ngo umunyabyaha usanze Imana yemera ibyaha bye kandi abyihana, ntabwo Imana imubona mu bunyacyaha bwe, kubera ko ahishingiye ku gitambo cya Kristo ngo Imana imurebera muri Kristo, mu butungane bwa Kristo. Ufite ikihe kibazo none? Niba ijambo ry'Imana riduhamiriye, iyo umunyabyaha yamaraga kuba yemejwe ibyaha bye akaba abizi nk'uko nawe ubizi ko wabikoze, akazana igitambo mu buturo bwera, yamaze kwitakariza icyizere, yamaze guhamiriza ko mu bye byose nta byiringiro yabitegaho, akaza akarambika ikiganza mu ruhanga rw'igitambo, akagaragaza imbere y'umutambyi uri aho ngaho yuko yamaze kwitakariza icyizere, ko icyizere cyose n'ibyiringiro abiteze mu by'umucunguzi Yesu Kristo, ushushanywa n'iyo ntama yamukoreye. Ngisi yamukoreye kuko nta muntu wizeraga igitambo cya Kristo mu bihanaga by'ukuri ntukibona mu nzagi. Buriya abantu biga ubuturo bwera nabi bakabyiga mu mateka. Uwo munyabyaha wese wababarirwaga kubwo kwizera, yizeraga igitambo cya Kristo cyamaze kumutambira. Reka mbibasomere Abaheburayo 9:15 kugira ngo mutagira ngo ubusobanuro bwanjye ntanze. Abaheburayo 9:15 ndasoma n'Abaroma 4:17. Abaheburayo 9:15 handitswe ngo, kubw'ibyo nicyo gituma abo umuhuza w'isezerano rishya kugira ngo abahamagaye bahabwe ibiragwa bidashira byasezeranijwe, ubwo habayeho wapfiriye gucungura abacumuye bagitegekwa n'isezerano rya kera. Kristo ubwo habayeho uwapfiriye gucungura abacumuye bagitegekwa n'isezerano rya kera. Uzi ko umuntu yajyaga mu buturo bwera ajyanye intama yo gutamba, akizera igitambo cya Kristo nk'icyamaze kumutambira. Apana iyo ntama, Kristo umwana w'Imana. Abaroma 4:17 mwumve n'Imana uko yabibona. Abaroma 4:17 handitswe ngo, nk'uko byanditswe ngo, mugize sekuruza w'amahanga menshi imbere y'iyo yizeye, ariyo Mana izura abapfuye ikita ibitariho nk'aho ari ibiriho. Umuntu wese wizera igitambo cya Kristo, Imana yamubarega nk'aho Kristo amaze gupfira ku musaraba Kalvari wo kwizera. Rero mureke babwire iki kintu, reka dukomeze dusome mwumve iri jambo. Mbere dukwiye gutegereza kugeza igihe twumva ko twejeje? Oya, Kristo
yasezeranye ko nitwatura ibyaha byacu. Nicyo kintu nababwiye, ntabwo twizera ijambo ry'Imana rwose pe. Icyo cyaha tucyemere, atari kucyemera kuko umubwiriza bivuze. Wisuzume mu mutima wawe, ugende ubwira Imana utayiryarya, utageze aho wikinga iby'utumva rero Imana. Imyaka namaze ntabwo nizera ijambo ryawe. Baratubwiye ngo mbese dukwiriye gutegereza kugeza igihe twumva ko twejejwe? Oya, Kristo yasezeranye ko nitwatura ibyaha byacu. Imana niyo yo kwizerwa kandi cyane cyane kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gucyanirwa kose. Murabona hari indi yerekwa baduhayemo nuko Imana yabisezeranye. Kandi ndaza kuza kubereka ka kantu gato Byiringiro yavuze. Buri kintu cyose yavugaga nuko ari isomo ryo muri Bibiliya yabaga yize, yabaga yasomye. Hari amasezerano y'Imana yabonye mu byanditswe bya ntayerekwa Byiringiro yagize. Yizera amasezerano y'Imana. Ubwo kugambira batswe n'abandi icyamero ngo cyo twahasomye. Baratubwiye ngo wemerwa n'Imana binyuze mu ijambo ryayo. Imana ishimwe cyane. Niko nsomye nageze ku paje 174. Haranditswe ngo wemerwa n'Imana binyuze mu ijambo ryayo. Uzikora se amagambo avuga ngo umuntu wizera ijambo ryayo, ariko ashobora kuba ari no mu tubazo turi muri myaka igitabo mfite ngo ntibuka paje. Ariko baranditse ngo umuntu wese wishingiye ku masezerano y'Imana akajya imbere y'Imana ari kwishyuza iby'Imana yavuze. Baranditse ngo Imana imusohoreza ayo masezerano ngo kugira ngo irengere icyubahiro cy'intebe y'ubwami bwayo. Uza ujya imbere n'ubu uzi ko ibintu Imana bivuze muri Bibiliya. Ntukajya imbere y'Imana umeze nk'umuntu uri gusabiriza no guhendahenda. Ujye ubwira Imana, nicyo bita gufata Imana ku ijambo ryayo. Nkuko Yakobo yabigenje. Marayika yabwiye Yakobo ngo ndekura. Yakobo aramubwira ati ibi bintu uvuga ntabwo uzi ibyanjye kuko njye ntisindi bukurekure utamara umugisha. Ujye ubwira Imana utuma ni wowe bivuze mu ijambo ryayo. Mwiruka isengesho Byiringiro byone na mwizera gusenga. Mwizera aramubwira ati ugende ubwira Imana utumva rero Mana, ndi umunyabyaha n'ibyo koko, ndi wo kurimbuka. Kandi niba utangiriye ubuntu, nurabwo utamishuriye umwana wawe, ndaza kurimbuka nta bindi byiringiro. Murabizi uko amwishuriwe, turaza gusoma amasomo yo mu byanditswe. Ntugire ngo hari yerekwa yagize. Yo mu byanditswe ko yasomye, ariko igitabo cy'umugenzi ngo magifite muze kuza kubisubiramo. Wemerwa n'Imana binyuze mu ijambo ryayo. Ntukwiriye gutegereza ibyiyumvo bidasanzwe kugira ngo wizere ko Imana yakumvise. Amarangamutima si yakwiriye gushingirwaho kuko ahinduka nk'ibicu. Ni ibingibi abantu bababaza ngo ko narizeye Yesu Kristo, ngo rwose nk'umuntu ngo warizeye Yesu akaba afite n'amahoro mu mutima we, ngo ariko nyuma ngo akaza kuzongera ngo kwibona yakoze bya byaha. Ibintu abantu babishingiye ku marangamutima no gukanguka kuba mu matsinda hirya no hino. Umuntu akumva ibintu bimushyushyemo n'umuriro ukagurumana akagira ngo ibintu byamukorewemo. Nicyo bavuze ngo ntidukwiriye gutegereza ibyiyumvo bidasanzwe kugira ngo ntukwiriye gutegereza ibyiyumvo bidasanzwe kugira ngo wizere ko Imana yakumvise. Amarangamutima si yakwiriye gushingirwaho kuko ahinduka nk'ibicu. Ugomba kugira ikintu gikomeye kikaba urufatiro rwo kwizera kwawe. Icyo ni igiki bagiye kukitubwira. Ijambo ry'Uwiteka ni ijambo ry'imbaraga ihoraho ukwiriye kwishingikirizaho, nk'uko yabivuze ati musabe muzahabwa. Matayo 7:7. Avanye cyangwa tukizera Imana. None turebe indi paje 399. Navuga icyo gitabo mfite namwe mbaragira icyo kwa 148. Reka twumve ko kwizera ni ikirere. Abantu biyo twumva ingorane twagize. Kwizera ni iki? Paje 399. Kwizera ni inzira ukuri cyangwa ikinyoma bicamo kugira ngo biture mu ntekerezo. Kuko wizeye ibintu bipfuye bishingiye ku marangamutima yakanguwe, niyo mpamvu byanditse mu bitekerezo byawe. Nubihindura, reka manzo ni interuro ariko kugira ngo byumve icyo nenge kuko reka nyisomere ntakivugisha amagambo yanjye. Kwizera ni inzira ukuri cyangwa ikinyoma bicamo kugira ngo biture mu ntekerezo. Ni uburyo ukuri cyangwa ifuti bishobora kwakirwa kubw'igikorwa kimwe cy'ibitekerezo. Ibintu ufite n'intambara ziri mu mutima wawe ni umwanzuro umwe, ni igikorwa kimwe cyonyine wakoze kubw'ibyo wumvise by'amafuti ukabigenderaho mu ntekerezo zawe. Niba n'ijambo ry'Imana rivuzwe rero, ibitekerezo byawe ntabwo Imana ibitegeka ku mbaraga. Hindura uruhande.
ubwire Imana nk'uko Byiringiro yabivuze, warabisezeranye mu ijambo ryawe. Baratubwiye ngo kwizera ni uburyo ukuri cyangwa ifuti bishobora kwakirwa kubw'igikorwa kimwe cy'ibitekerezo, ubuyobe, inzira bunyuramo, ni naho ubutungane bw'Imana no gukiranuka kwayo binyuramo. Ibyo ufite byakuyobeye, aho byanyuze n'ubishaka, n'ibi byanditswe byajya mu ijambo ry'Imana niho biri bunyure. Kuko baratubwiye ngo kwizera ni inzira ukuri cyangwa ikinyoma bicamo. Iyo nzira ni imwe, ariko kuba warakiriye ibinyoma cyangwa kuba wakwakira ukuri ni wowe wifatira umwanzuro. Ni uburyo ukuri cyangwa ifuti bishobora kwakira kubw'igikorwa kimwe cy'ibitekerezo, nyamara kwerekana itandukaniro rigaragaza neza niba twizera ijambo ry'Imana cyangwa inyigisho z'abantu. Ndagira ngo mbabwire ngo abantu benshi bafite ingorane ni ukubera ko mwagiye mushingira ibintu byanyu ku byo umubwiriza yavuze, ku byo mwigiye mu matsinda, ku byo pasitori yababwiye, ntabwo mwigeze mwisangira Imana ku giti cyayo. Ingorane ya kabiri ndibuze kubabwira, n'ubu ngubu iyo mutubaza ibibazo nk'ibyo muba mugira ngo ababwiriza tubashyiriraho umurongo, mutibigenza uku, tubabwire agatekiniki, muti iyi ngorane wari ufite icyemezo usanga Yesu wowe ubwawe mwizerwa nta formule yigeze ashyiriraho Byiringiro. Buri ngingo yamubwiraga yamwerekaga ibyanditswe, ingingo amubwiye akamwereka ibyanditswe. Njye namwe twarabyiganye ejo bundi, nta gatekinike ndi bubahe, musange Yesu. Ndaza kwibasomera paje 404 aho tugiye gusoza kuri iyi ngorane ya mbere. Paje 404. Imana, reka mbere kuri rya somo none barongeye barisubiramo, ariko nitwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi cyane cyo gutorera ibyaha byacu no kutweza gukiranirwa kose. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana 4:9. Imana ishaka ko twatura ibyaha byacu kandi tukicisha bugufi mu mitima yacu imbere yayo, ariko dukwiye no kuyiringira nka Data twese utugirira impuhwe, utazaterana abamwiringira bose. Abantu benshi muri twe bagendera ku byo babona aho kugendera mu kwizera. Twizera ibintu tubona, ariko ntiduha agaciro amasezerano y'agahozo ari mu ijambo ry'Imana. Kandi nta bundi buryo dushobora gusuzugura Imana birenze kuyereka ko tutizera ibyo itubwira, tukanibaza niba Uwiteka atubwiza ukuri cyangwa atubeshya. Mujya mubona ko ariko ikibazo bavuga ibi bintu Imana iri kutubwira ko byaba ari ukuri cyangwa byaba ari ibinyoma. Reka mbasome isomo rimwe tuziga kugira ngo iki kintu ucyumve neza, ariko tuzagigana nacyo. Ariko reka ndisome Abaroma 5:18 handitswe ngo, nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu cyateka abantu bose bacirwaho iteka, ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo. Uyu murongo abantu bose bizera A yaho B yaho ntabwo bayizera. Amagambo avuga ngo nuko rero igicumuro cy'umuntu umwe cyateka abantu bose bacirwaho iteka. Uyu murongo turawemera rwose pe. Abaroma 5:18 A yaho turawemera kubera ko Adamu yacumuye, twese turagucirwaho iteka. Ariko ntabwo basorezaho, bahita bashyiraho virigile akitso, bagakomeza ngo ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyaheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo. Ninde ubyemera ibi? Twese ko iyo ubwiye umuntu yuko bitewe n'uko Adamu yakoze icyaha twaciriweho iteka, ariko kubabwira yuko bitewe n'icyo Kristo yakoze twese twatsindishijwe tugahabwa ubugingo. Ubundi cyane bakora n'icyo bamaze kumva ubwo butumwa. Ubundi ubutumwa bwiza ni ukubwira abantu icyo Kristo yadukoreye. Noneho umuntu iyo amaze kubwumva agahitamo kubyemera cyangwa kubihakana, icyo abenshi bakora rero ni ukubihakana. Kandi ntabwo bihakana bajya mu kabari, babihakana bakora cya kindi mu Kristo yakoraga cyo guhita batangira kwitunganya ingeso zabo ngo bereke Imana yuko bose ibintu babikoze babishyize ku murongo nk'uko ibishaka. Iyaba twabyizera nk'uko Byiringiro yabikoze, Byiringiro ndaza kubasomera ariko reka manze mbisome kugira ngo mwumve ukuntu byagendekeye Byiringiro n'ukuntu yabishoboye. Reka njye ku buhamya bwe busoza. Reka nsome isomo rimwe kugira ngo mwumve uburyo yakurikiye amasezerano y'Imana
nsome n'ubuhamya yatanze bwa nyuma. Mukristo ati wumvise ibyo ukora iki? Byiringira ati sinzi niba wenda muri new sharing kugira ngo namwe mubibone. Mukristo ati wumvise ibyo ukora iki? Byiringira ati ambwira kumusanga. Uwo ni mwizerwa ari kubwira Byiringiro, ambwira kumusanga ngo nanjye nirebere, nanjye suguhangara bidakwiriye. Mwizerwa ati oya, kuko yaguhamagaye ngo uzahuri. Bahise bashyiraho Matayo 11:29. Igihe Yesu yahamagaraga Byiringiro ngo amusange aza aho ari, Yesu yahamagariye Byiringiro. Matayo 11:29 tugiye kuhasoma. Kandi benshi muri mwe ngira ngo muzi cyanditse cyari. Matayo 11:29 kuko batubwiye ngo mwizerwa n'ubwo ati igihe Byiringiro amaje ngo suguhangara bidakwiriye kumusanga. Mwizerwa basubiza ati oya, kuko Yesu yaguhamagaye ngo uzahuri. Yamuhamagaye rya, yamuhamagaye atera binyuze mu zihenze. Hari undi muntu wakibaje ni mu nzozi, ni mwiyerekwa. Yesu ahamagara Byiringiro, yamuhamagaye ati tugiye kubisoma ko yamuhamagaye ko abantu hari n'isomo ryaho yamuhamagariye. Matayo 11:29 handitswe ngo mwese reka bari 28 mwese bari cyo baremerewe nimuze muntange ndabaruhura, mwemere ko abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi ubaye mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Uzi ko Byiringiro na Mwizerwa bafata Bibiliya n'amasezerano handitsemo iyo Yesu avuze ngo nimuze muntange ndabaruhura, Mwizerwa na Byiringiro bose bavuga batumva ntago Yesu ari guhamagara isi yose, ni ngeri guhamagara. Igitabo cyitwa Imigani ya Kristo. Imigani ya Kristo ngiye mfite cya gitabo cya mbere cyo muri 98 ahari. Cya gitabo cya mbere cy'Imigani ya Kristo ngiye gusoma kuri page 23. Bafite bino bya vuba mwareba mu cyigisho cyitwa cya kabiri cyitwa umugani w'umubibyi, mukareba ku gasubi gafite umutwe uvuga ngo amakuru meza y'ubutaka bwiza. Baranditse ngo umwigishwa w'ukuri. Ntituri mu ishuri ry'abahanuzi, twese duhamye ko turi abigishwa ba Kristo. Reka wumve rero, abagereranywa n'ubutaka bwiza ntibakira iryo jambo nk'aho ari ijambo ry'abantu, ahubwo baryemeye by'ukuri nk'ijambo ry'Imana. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikira Abatesalonike 2:13. Umwigishwa w'ukuri ni uwakira ibyanditswe nk'aho ari Imana ivugana nawe. Imana ntabwo icyubahiro. Mwizerwa na Byiringiro bari abigishwa b'ukuri. Turasomye ngo umwigishwa w'ukuri ni uwakira ibyanditswe nk'aho ari ijwi ry'Imana riri kuvugana nawe. Iyo usoma Bibiliya, amasezerano arimo, amategeko arimo, ugucyaha kurimo, ni Imana iri kuvugana nawe. Ugomba, nasomye amagambo arantangaza cyane, nayasomye mu burezi. Baravanga abantu bazajya mu ijuru bimenyereje kwiga Bibiliya, ngo amajwi bazumva mu ijuru yandi barasanzwe bimenyereza mu kwiga ibyanditswe byera. Tuzahasoma nituhagera wenda, kuko ndabona iminota dusigaranye mikeya. Muri ku murongo byiba abariho dufata. Mwizerwa amaze gutanga nako Byiringiro amaze gutanga ubuhamya bwose, turi ubuhamya yatanze bwa nyuma. Ya masomo yose uko muri kugenda muyabonamo hano, muzafata igitabo narakiboherereje cy'umugenzi mu mugende mwesoma na buri hamwe bwose bwa Byiringiro, mureba isomo yagiye atanga. Ku musozo aravuga ati Mukristo wahishuriwe Kristo koko, mbwira ibyo byatumye umera ute hanyuma. Noneho amaze kumusanga, Matayo 11:11 uko twabibonye, n'andi masezerano yose agiye yishingikirizaho. Mukristo aramubwira ati noneho mbwira ibyo byatumye umera ute hanyuma. Byiringiro ati byameshe yuko abisi bose nubwo bibwira ko batunganye cyane bari mu rubanza rwo gucirwa witeka, kandi yanyeretse uko Imana Data wa twese nubwo ica imanza zitabera ibasha gutsindishiriza umunyabyaha ujya aho iri.
ntica urubanza rubera, kandi natewe isoni n'ibyaha byanjye bya kera, mpagarikishwa umutima nuko menye ko mfite ubwenge buke, kuko ibyo nahishuriwe byarushije ibyo nibwiraga uhereye kera kose, kunyereka ubwiza bwa Yesu Kristo, byatumye nkunda ingeso zikwiriye abera. Umusaruro bibyaye, amaze kugenda intambwe ku ntambwe, ibyanditswe byera byamuyoboyemo. Muze kugenda mubyiga. Sinzi impamvu abantu bagira ubunebwe bwo kwiga ibyanditswe. Igihe kimwe nasengeraga, ndabizi hari abavandimwe b'Abarundi bari kuri iyi platform, nigeze kuba i Burundi nsengera mu ifito ryo mu Kamenge i Bujumbura. Twari dufite amateraniro yo kwisa atasanzwe, hari umuvandimwe umwe bateganije ko ari kwigisha ibyigisho, nuko musanga ari kubinyuramo yirukanka, ndamana se ayo masomo kuri kubyiga ayo masomo muri Bibiliya ntuyasome. Ati woya, ati nge nasoma mu busobanuro bagiye batanga bari ababuhangira. Mwari muzi ko rero basoma nk'uko abahanuzi baba batanze muri Bibiliya ntibarisome. Niba uri kwiga amasomo muri Bibiliya batanze uyiga, niko kwiga ibyanditswe. Ariko twatanze umukoro nk'uyu nguyu mu buhamya bwa Byiringiro, wasanga bari barisomeye ubuhamya batanga isomo ntihagire urisoma. Niyo mpamvu hahora hagaruka ibibazo. Byiringiro ati byatumye nkunda ingeso zikwiriye abera, nkifuza kugira icyo nkora ngo ngwize icyubahiro n'ubwiza by'Umwami Yesu, kandi nibwiye yuko iyo ngira amaraso angana n'amazi yo mu nyanja nayavushwa yose ku bw'izina ry'Umwami Yesu. Buriya ikindi babinyeretse ko n'umukoro wenda tuba twahanye isi n'abantu bawukora nk'uko bikwiriye, ariko mujye mwiga ibyanditswe byera. Tubikora bitewe n'uko hari umurimo umwigisha, umubwiriza, cyangwa se no mu gihe abantu bari kubwiriza, bari kwigira mu matsinda cyangwa aho bigira bakora. Ariko ni nko umuvandimwe n'usaza amenya ngo no gufungura urugi rw'inzu, noneho ukabwira uti dore urugi rurafunguye, namwe nimujye mu bubiko mwifatira icyo mushaka. Niko tuba tubigenje, ntabwo tuba dukemura ibibazo byose abantu bafite. Reka turebe ingorane ya kabiri nabyo tugiye gusorezaho. Reka twumve ingorane ya kabiri, ibibazo abantu bakunda kubaza. Ingorane ya kabiri dufite, ingorane ya kabiri ishingiye ku kuba kumva abantu bifuza ubufasha buturutse ku bantu, abavugabutumwa, abapasitoro n'abandi bayobozi mu by'iyobokamana. Ukabona umuntu yifuza cyane ubufasha buturutse ku muntu kurenza uko yifuza gufashwa na Kristo ubwe. Usanga abantu bifuza umuntu wabaha umurongo ufatika neza kandi udakebakeba, wakemura ingorane zabo zose bafite mu rugendo rwabo rwa Gikristo. Rwose pe, mu bibazo abantu babaza ubona bifuza ko babashyiraho umurongo, nk'uko umuntu ajya muri penetensiya, ikibazo yari afite bakagikemuje kumubwira ngo genda uvuge rozari 5, yamara kuzivuga kumva kirakemutse. Nk'uko umuntu umva abantu babifuza ko nyine abantu umuntu yagushyiraho umurongo. Niba kubwira ati yewe mpora nsenga ariko ibyaha bigakomeza bikaza n'ubundi mwumva simbiretse, aba yifuza ko twambaye ikintu kimeze nka indubugenzi yari bwishyure, akavuga ati ubwo ngubwo ndabikemura birarangiye. Reka dusome Yesaya 22:16 kugeza 17. Yesaya 22 17 handitswe ngo jyewe Yesu numye marayika wanjye guhamiriza ibyo kubw'amatorero. Mwumve nyir'ubutumwa w'amaso dukwiriye kuyahanga. Jyewe Yesu numye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero, nige gishyitsi cya Dawidi n'umwuzukuruza we, kandi nige inyenyeri yaka mu ruturuturu. Umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyana amazi y'ubugingo ku buntu. Marayika, umwuka n'umugeni bashinzwe kurarika, ariko so bamara inyota. Niba wifuza gushira inyota, umugeni murabizi ni itorero. Umwuka ni ukangura umutima, ni ugira uruhare mu kwemeza umunyabyaha no kumwigisha, ariko gutsindishirizwa no kwaruka k'umunyabyaha bishingiye ku gitambo cya Kristo. Umwuka n'umugeni barararika. Na marayika ubwe Yesu ati numye marayika wanjye guhamiriza ibyo
ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatora, ariko marayika nta gisubizo agufitiye. Umwuka wera azagutsinda kwemeza iby'icyaha byo gukeruka, aho gutsindishwa kwa uzisangira Kristo. Yesu Kristo niwe soko y'amazi y'ubugingo. Iyo batanze iryo rarika bavuga ngo iki? Umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva nahamagara ati ngwino. Ibi nibyo ndi kuko ngende kuhamagara ngo nimuze musange Kristo, nta kindi nabarengerezaho. Ahubwo kuki udasanga Kristo mugakomeza kubaza ibibazo, Yesu Kristo abifitiye ibisubizo. Ngiye kubigusubira mu kanya. Kandi uwumva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyana amazi y'ubugingo ku buntu. Aya mazi afitwe na Kristo wenyine. Igihe ucyumva yuko umuvugabutumwa kanaka cyangwa pasitoro cyangwa nde nande bashobora gukemura ibibazo ubugingo bwawe bufite, uzahora ufite inyota, ahubwo izana guhitana. Ubutumwa bwatoranyijwe volume ya mbere paje 206. Reka mwumve amagambo ahanditse. Ubutumwa bwatoranyijwe volume ya mbere nabwo igitabo nkoresha ni cya kintu cyasohotse mu mwaka wa 2016 kimwe kinini, ariko abakoresha cy'umuhondo mwareba mu cyiciro cya 22 cyitwa ingorane z'imyumvire ihabanye. Kugasubi gafite umutwe uvuga ngo ha Kristo umwanya ukore. Reka wumve amagambo. Abagabura bacu ngo mere hejuru yako gatoya kugira ngo nze gukomeza nako gasubi. Abagabura bacu bagomba kurekeraho kwibanda ku ntekerezo zabo bwite no kwiyumvisha ibi. Mugomba kubona iyi ngingo nk'uko byangendekeye, bitabaye ibyo ntimubasha gukizwa. Siko mu matsinda batwigishije ati mugomba kubona ibi bintu nk'uko nanjye byangendekeye, nibitagenda bityo ntimuzakiza. Bene uko kwikunda kube kuri umurimo ukomeye ukwiriye gukorwa mu buryo bwose ni ukuzana abantu kuri Kristo. Abantu bagomba kwitegereza Kristo ku musaraba, bagomba kureba bakabaho. Ntabwo ari intekerezo zawe bagomba kugenderaho, ahubwo ni umubiri n'amaraso y'umwana w'Imana. Kuba rero nanjye ntababwiye ngo ni mubigenze gutya, ubu abantu barumva n'abafite. Ariko ibi ngibi ijambo ry'Imana ryaratwiyamye babwiriza ati mumenye yuko atari intekerezo zawe abantu bagomba kugenderaho. Kristo aravuga ati kuko umubiri wanjye ari cyo kurya by'ukuri, Yohana 6:55. Amagambo babwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo, Yohana 6:63. Umva amagambo akurikiyeho. Umuntu wemera Kristo yiyegurira mu maboko y'umuganga ukomeye, kandi abantu bakwira kwitondera ukuntu bajya hagati y'uburwayi n'umuganga urondora ibintu byose bikenewe n'umuntu. Mwese murabizi twagiye tugira amatsinda, twagiye tugira abigisha bameze nk'abitambika hagati y'uburwayi n'umuganga. N'ubu ngubu mu bibazo abantu batubaza nicyo bashaka kudusurikira gukora, ngo jyewe ingorane zose ufite mu mutima wawe n'intambara urwana ngo ushyireho umurongo, buri detail yose y'akantu kakubayeho ngende gushyiraho umurongo. Ntabwo ibyo bintu byemewe n'ibyanditswe byera. Reka wumve. Kristo umuganga w'umutima asobanukiwe n'ingorane zawo n'uburwayi bwawo. Ibyo bintu ngiye ntabwo mbizi, ntabwo nsobanukiwe n'ingorane z'imitima yanyu, sinsobanukiwe n'uburemere bw'ibigeragezo n'ingorane mufite. Kristo umuganga ukomeye niwe ubishoboye. Kristo umuganga w'umutima asobanukiwe n'ingorane zawo n'uburwayi kuki ngo atari tugirira ikiza, kandi azi ukuntu akiza akoresheje amaraso y'igiciro cyinshi. Icyo umutima ubura Kristo ashobora kugitanga mu buryo bwiza cyane. Avani ni ukuri pe. Hari ukuntu ngenda mbwira abantu akenshi turi mu materaniro, niba ufite n'ingorane zo kutabyumvise ukumva rwose ibyo bintu, wenda n'ahantu hari urugendo imbere ya Yesu mu masengero, umubwire uti rwose pe ibi bintu ndi kubyumva ko ari wowe mfite igisubizo, ariko ntabwo numva uburyo byanagiye. Umuhanzi w'indirimbo ya 23 yaravuze umwuka wera ushobora kunyuza, ariko ntabwo nzi uburyo. Bera Imana sinsiya, bera Imana umunyakuri mu mutima wawe. Ibi bintu ndabishaka, ariko sinzi n'ukuntu ibintu nabigenza. Umubwiriza yabwirije ndatsinda, numva ibintu avuga ni ukuri ko giye sinzi nawe natangirira. Nifitiye izo ngorane uzirondorere Yesu, niko batubwiye. Uzibwire Yesu. Muri hari ibintu wari uzi ko muri hari expression, hari ibintu mu mutima wawe bikurimo udashobora no kuvugisha amagambo ngo byumvikane nk'uko bikurimo. Wanayavuga cyangwa nabyumva nabi, ariko Yesu baranditse mu bivuzwe byose ngo
no gutaka kw'imbere mu mutima kutabasha kuvugwa n'amagambo arakumenya. Mwasanze Yesu. Baravuze ngo Kristo umuganga w'umutima asobanukiwe n'ingorane zawo n'uburwayi bwawo, kandi azi ukuntu akiza akoresheje amaraso y'igiciro cyinshi. Icyo umutima ubura ashobora kugitanga mu buryo bwiza cyane, ariko abantu n'abanyamwete cyane bifuza gukora byinshi ku buryo barushaho kubyikorera ubwabo batagize icyo basigira Kristo ngo akore. Mwumvise ibibazo abantu babaza? Ni abanyamwete cyane, bamwumva twababwira ibintu bakora, bamwumva ibintu byose babyirangiriza. Yesu azabakorera. Niho ngiye no gusoreza. Ariko abo n'abanyamwete cyane bifuza gukora byinshi ku buryo barushaho kubyikorera ubwabo batagize icyo basigira Kristo ngo akore. Ibi bishobora guhindurwa no gukorerwa mu mutima, Kristo ashobora kubikora neza cyane. Imana ibahe umugisha. Ndashoje. Nimusange Kristo. Umuyobozi wa gahunda nasubirane gahunda. Ubwo niba bategereje ko Simbi Viviane ari we wakira ibibazo, ubwo niyo gahunda igiye gukurikira. Imana ibahe umugisha. Inosa niyo ugiye gusubirana gahunda, ariko haramutse ahuze ubwo Viviane ubwo nta Inosa yabonetse. Imana ishimwe. Reke dushime Imana maze umwanya tuwuhe Viviane kugira ngo ibibazo byabonetse nabyo abisome. Dusenga. Mana yacu, mubyeyi wacu kandi muremyi wacu, turanyuzwe muri aya masaha, izina ryawe rihimbazwe. Twarangiritse cyane bikomeye ku buryo ijambo ryawe iyo rivuze tuba twifuza yuko hongerwaho amagambo y'abantu. Turashaka kwemezwa n'uko twiyumva ndetse n'uko twumva n'abandi. Nyamara ijambo ryawe rihamya neza ko wowe ubwawe niwe wabyivugiye, umuntu wese wumva ibya Data akabyiga aza aho ndi, kandi uti uza aho ndi sinzamwirukana na hato. Nyamara twebwe ibibazo byacu byose twumva byabazwa abantu, nyamara warandikishije ijambo ryawe ngo turyumve nk'aho ari wowe ubwawe uhibereye uri mu ijuru, kandi icyo twumvise iryo jambo rivuze tugikore, maze biduheshe komatana nawe. Reka umuntu wese uri muri iri shuri abanze yiringire ijambo ry'Imana rizima rihoraho, kandi intege nke zacu zose dufite tuzirambitse ku birenge bya Kristo, kugira ngo tugurane adukuremo ibishaje twimenyereje bya kera twanga ko bihinduka, ahubwo byose abisenye ashyire hasi, twubake ku rutare rw'iteka ari rwo Yesu Umwami. Uyobore ugiye gusoma ibibazo abisome neza bihure n'uko ababibaje bifuza, kandi n'umwigisha ukomeze kumurikishiriza umucyo uvuye mu ijuru, mu izina rya Yesu. Amen. Ishimwe. Kugeza ubu nabonye nta bibazo byabajijwe, keretse niba hari uwakibajije nkaba ntakibonye, hari wenda akongera akacyandika, ariko kugeza ubu nta kibazo nigeze mbona. Ibyo babazaga nyine ni amapaje y'ibitabo abasubije. Ndabona hari uwisa kibazo kimwe.
ubwo nicyo nasoma, hanyuma uwaba wagize ikindi ntakibonye yakongera akacyandika. Yabajije, yanditse ngo Yesu ashimwe, mfite ikibazo nibwira ko cyerekeranye n'ibyigisho twize bivuga ngo ikibazo cy'icyaha hamwe n'urubanza rwakoze icyaha. Ikibazo ni iki? Isomo riri muri Matayo 12:31 no ku wa 15:30 mwabimpuriza gute? Murakoze. wenda simbizi icyo kibazo ukuntu yagisubiza, ahubwo we niba yarabihuje bikamunanira yakaba atubwira uko byabyumvise, ariko wenda iby'ayo masomo ubwo yaduhaye turaza kuyasoma, ubwo tuzabihuza ubutaha, ko niba ari amasomo y'ibiri ahubwo turaza kuyasoma tuyige, ibyo tubwiye duhuza tubihuze, hanyuma tuzamusubize turebe n'ibyo ashaka ko duhuza. Ikindi wenda navugaho kuba rwose abantu batabajije ibibazo ntabwo ari ikibazo, nta tegeko wenda ngo tumere nk'abari gucugusa ngo ariko uko mutabaza ngo ubwo ntimwabyumvise, oya, ni ijambo ry'Imana, umwuka w'Imana niwe uvuga n'imitima y'abantu, nta kibazo rwose. Wenda ikindi ibijyanye n'umukoro turaza kuwubaha kuri za groups duhuriraho. Imana ibane nawe. Ubwo ijambo twarisize umuyobozi wa gahunda. Murakoze. Imana ishimwe, tugeze ku musozo w'icyigisho cy'uyu mugoroba, ariko mbere y'uko tuza gusaba Bernard niba ari hafi kugira ngo aze gusenga, nagira ngo mbanze mbwira abantu yuko ari mu ishuri, biba byiza yuko ashyiraho izina rye kugira ngo ushaka kumusubiza namumenye. Nabonye, sinzi nawe muri kunyumva, nabonye abantu bakunda gukoresha amazina nye, ubundi nk'uyu warubajije iki kibazo yise anonymous. Urumva umuntu uri mu ishuri akwiye kumenywa, kandi murabizi neza yuko abantu babanje kwiyandikisha, umuntu rero wiyandikishije. Ikindi nuko igihe tubaza ibibazo twumva dukeneye ubusobanuro kugira ngo bikize ubugingo, atari ukugira ngo wenda tubaze gusa byo kubaza nk'ibibazo by'amatsiko. Tumaze kwinjiramo muri iki gihe ni igihe ubugingo n'urupfu. Ushaka ubugingo rero abaza ibyamukiza, ntabwo abaza ibyakiza abandi. Abandi bantu biba ari iby'umwigisha, kuko niwe wahawe iyo nshingano n'Imana kugira ngo yigishe abantu. Ariko noneho abanyeshuri bo umwanya wabo bari ukubaza, umuntu akabaza ibimwerekeye. Nagira ngo niba Bernard ari hafi, tumusabe kugira ngo asenge isengesho risoza. Uwiteka aduha umugisha twese, tujye dukomeza no kubaza ibibazo ku magurupe duhuriraho. Imana ikomeze kubana natwe mu ngoro ya Yesu. Bernard niba hari Yesu ashimwe. Ntekereza ko turi kumvikana, reka dusenge. Data wera ukiranuka wo mu ijuru, izina ryawe ryera rihimbazwe. Ineza n'imbabazi zawe nibyo bitubeshaho umunsi ukira, izina ryawe rishimwe. Niwe washyizeho urufatiro kugira ngo turwubakeho, nta rundi rufatiro abantu dushobora gushyiraho, ahubwo urwo washyizeho ni rwo wagenzuye neza kandi ubona ko rukwiriye kubakwaho, ngo tube dufite imibereho ishobora kwihanganira imiraba n'ibigeragezo by'igihe dusohoyemo. Turagushimiye Mwami, uhabwe icyubahiro.
Ibi kandi wabibonye yuko byari bikenewe mu gihe nk'iki, kuko tutari dufite urufatiro ruzima, kandi igihe tudafite urufatiro ruzima, imiraba n'imiyaga birashoboka kwikubita ku nzu zacu zigasenyuka, kandi gusenyuka kwazo kukaba kubi cyane. Niyo mpamvu Mwami, kubw'iyo neza n'imbabazi watugiriye, reka uduhe kurwubakaho mu buryo bukwiriye, kandi inyubako yacu ibashe kugera kure, nk'uko wabivuze yuko uwumva amagambo yawe akayakomeza ari nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare, imiraba n'imiyaga byikubitaho, inzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare. Ijambo ryawe twize muri uyu mugoroba, reka Mwami naryo ritubere ibuye ryiza rishyirwa ku nyubako yacu, kugira ngo tubashe kugeza kujya mbere. Uyu mugoroba twishyize mu maboko yawe, kandi ugomeze kuducungira umutekano kugeza umunsi wundi tuzongera guhura tukiri mu burinzi bwawe, tuzashima ineza yawe. Bibe nk'uko ubishaka, mu izina rya Yesu, amen. Cristo